turahe mu byo tuganira ka duhere ku inkuru y'abacungagereza hano mu Rwanda ngira ngo mwigeze kumva ibintu byo muri gereza twigeze kumva abacungagereza imiryango yabo ivuga ati abantu bacu baburiwe irengero tumaze igihe nta n'uwemerewe kubasura ariko nicyo kintu mwibaza mu mategeko yo mu Rwanda ubundi umuntu iyo yakoze icyaha nta hantu bitaba kwize agomba kugezwa imbere y'ubutabera reka nabo tubuye tubavugira nubwo hari igihe tujya tugera kuri gereza bigahinduka ibindi ariko nyine urengana burya cyangwa se uwerekanye ko yagize ikibazo cy'akarengane article rero bagize bapuritse cyangwa se ibyo bakoze ni bya bindi twajyaga dukora twabikora ugasanga inkoni yabaye nyinshi kuri gereza twajyaga tugira icyo bita grave dofe cyangwa se kwicisha inzara nta bundi buryo bwabaga bushoboka bavuga ngo nitujya hanze wenda tukigaragambya hanze baravuga ngo turi kugumura ukigumira iwawe ukicisha inzara ukavuga uti nyine ubwo uvuga uti ni wa handa wo kugira ngo mfiriye mu karengane reka nigendere amahoro aha gutyo hari ubwo rero ngira ngo mwajyaga mubyumva myigaragambyo y'imbera kuri cyane ku byerekeranye n'imyigaragambyo yo kwicishwa inzara ubwo rero habaye iki gikorwa abacungagereza niyo bayica bakavuga atari kuko biriya bintu kuko bijya biba ibi rero biri mu bimwe byo guharanira uburenganzira bwawe ntawe wish mu buryo buri pacifique ngira ngo byaravuzwe mwarabyumvise uko bimeze ubu rero nabonye RCS ari ukundi kuntu uri kubivuga ariko reka turebe uko byari bimeze uko byari bimeze mu Rwanda ariko twibutse ko turi bunagaruke no ku buzima bwa mu Rwanda Kigali muri rusange ikibazo cy'umutekano hirya no hino ndetse tujye no hanze gatoya imbibi z'igihugu baravuga rero bavugaga ko bamwe mu bacungagereza ngo baba batangiye kwigaragambya biyicisha inzara mu Rwanda amakuru atangwa na bamwe mu bayobozi b'urwego rw'amagereza aremeza ko hari abacungagereza na bamwe ariko ntabwo ari bose aremeza ko hari abacungagereza n'abayobozi babo batangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara baravuga ko bafungiwe ubusa mu gihe kigera ku mezi atandatu amezi atandatu bafungiye ubusa biriya bintu reka mbabwire ngo nagiye mbabwira kenshi ntibizaba iyo ahantu hari akarengane cyangwa se hari ibibazo ntuzategereze ngo kuko kanaka mufunze ko njya mbona hari igihe ujya gusura ukabona baragusuzugura cyangwa se ukabona barafata imfungwa uko bagize ibi nabyo wenda izi nzira zose abantu tugenda ducamo abantu bose tugenda ducamo biba bikwereka yuko ari gitifu ari mudugudu ari mutwara sibo ari meya ari general ari inde wese ubona ko byanze bikunze hari igikombe abantu ku isi byanze bikunze bagenda banyweraho uko bagenda bose ubuse nani ntakatiye ntafunze uriya Gasane Manuel ejo ari mukuru wa polisi ntago ari kumwegera ariko bari kumwe n'abantu bari kuvuga nka Munyakazi atereye politique general Munyakazi n'abandi ibi rero ndababwiza ukuri ko burya ubuzima bubi nta busigaho undi byawe najya nkunda nkunda kuvuga ngo ibizaba kuri wa wundi wahe bizaba ko umukire igikurya none rero bavuga ko bamaze amezi atandatu bafungiye ubusa batazi icyo bafungiye ibi ntago bigomba kubaho rwose babwiza ukuri tuzatu burya igihugu niba mvuga nti burya nk'umunyapolitike utavuga rumwe n'ubutegetsi witegura kuyobora igihugu igihe cyose abanyarwanda cyangwa igihe haboneye kira demokarasi akaba amatora yisanzuye burya uba ugomba gukorera abantu bose utitaye ntabwo twe tumeze nk'intore zangana ziva ngo mbera kuri ntimukabeho cyangwa twe turavuga tuti abanyarwanda mwese murakabo nuko rero abahaye amakuru ijwi rya Amerika ni abakozi batandukanye bo mu rwego rushinzwe amagereza mu Rwanda baravuga ko abacungagereza batandukanye kuva ku wa gatanu w'icyumweru gishize batangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara aho bafungiwe mu kigo gishinzwe imyitwarire y'abacungagereza kandi ko batazi icyo bafungiye aha ni naho rero habera amahugurwa n'imyitozo i Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda ijwi rya Amerika imenya aya makuru bwa mbere hari mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka yari akomotse mu rubanza rwa bamwe mu bahoze ari abayobozi ba gereza ya Nyakibanda ya Nyakiriba mu karere ka Rubavu n'abahafungiwe baregwa ibyaha by'icarubozo mu magereza kuva ubwo umunsi ku wundi nibwo twitaba telefoni za bagenzi babo badafunzwe zibatabariza nk'uko byemejwe n'umukozi mu rwego rw'amagereza mu Rwanda umazemo imyaka irenga icumi muri ako kazi iyo rero uganiriye n'abacungagereza badafunzwe cyane abakorera mu biro bikuru bakunda gushyira mu majwi umuyobozi wungirije urwego rw'amagereza mu Rwanda Madamu Rose Muhisoni
bamwikoma kubafata nabi uyu bakavuga ko numukuriye asa n'utamufiteho ijambo kuko bemeza ko afata ibyemezo akabivuguruza urumva rero kuri ya mugabo arya ni Mariza Mundara uri ucunze amagereza arya ninde umva ko nta jambo afite ariko uyu mugore rwose aravuga ati niwe ufite ijambo umukuriye yavuze tu ariko rero nicyo kintu kibaza ibaze uri president wa republika ministri cyangwa se vice va akaba ari ugomba kugutegekera uri meya hakaba ari utatu ntago rero muri kurikije icyo bita iyerarishi cyangwa se eshoronaje cyangwa se urusumbane rw'inzego haba ari urwego rugomba gufata ibyemezo iyo rero umukuru agomba gufatwa ibyemezo ni nk'agakingirizo niko nkunda kubivuga bose bavuga ko ushinzwe RCS mu rwego rw'igihugu niba uri mutoya kuri we adashobora ari umufatira ibyemezo ubwo urumva dukurikije ko turi kubyumva iyo rero uganiriye n'abacungagereza badafunzwe cyane cyane abakora ku biro bikuru bakunda gushyira mu majwi umuyobozi wungirije w'urwego rw'amagereza mu Rwanda Madame Rose Muhisoni bamwikoma kubafata nabi uyu rero bakavuga ko n'umukuri asa n'utamufiteho ijambo kuko bemeza ko afata ibyemezo akabivuguruza ijwi rya Amerika ryababajije isoko y'amakuru z'amakuru yaryo zikorera mu rwego rw'imfungwa z'amagereza niba hari icyo baba bazi cyatuma bagenzi babo bafungwa yavuze ko baregwa ubucuti bwihariye n'abafungwa se babaregwa ubucuti bwihariye gute hari ibyaha bakora mu bwo bucuti hari ibyaha kuvuga ngo ubucuti bwihariye hari ibyaha none se abantu kuba bafunzwe ni ibisimba n'ubucuti bwihariye busobanuye iki umubyeyi rero umwe utifuje kugaragaza imyirondoro ye mu itangazamakuru yemereye ijwi rya Amerika ko atuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rwamagana avugana n'ijwi rya Amerika yahamije ko umugore we w'umucungagereza afunzwe kandi ko baherukana mu ntangiriro z'umwaka z'ukwezi kwa 2012 abakora mu rwego rw'amagereza mu Rwanda badafunzwe bakavuga ko gufunga bagenzi babo batazi impamvu birusha guteza umwuka mubi mu rwego Abahamakuru ijwi rya Amerika bemeza ko ku cyumweru cyashize umukuru wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba bafungiyemo yabagezeho akabagandiza ni nyuma rero yo kumenya amakuru y'uko batangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara aya makuru nayo umuvugizi w'urwego rw'imfungwa n'abagororwa arayahakana kugeza duteguriye inkuru amakuru yagera ku ijwi rya Amerika atumenyesha ko Madame Rose Muhisoni umuyobozi mukuru wungirije w'urwego rw'amagereza mu Rwanda yaramukiye irwamagana ni nyuma rero yo kumenya ko abakozi b'urwego akuriye batangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara amakuru atubwira ko bose hamwe bagera ku 135 barimo abacungagereza bakomoka mu magereza atandukanye yo mu Rwanda ndetse n'abayobozi babo abatangira kwigaragambya bicisha inzara bakemeza ko bazarya ari uko babonye umuyobozi mukuru w'urwego rw'amagereza mu Rwanda bakavugeza icyo bita akarengane kabo izindi ngaruka rero zatangiye kugaragara isoko y'amakuru yacu zivugamo umucungagereza witwa Chantal Gukunda warwariye aho yarafungiye bakanga kumuvuza ngo adahura n'itangazamakuru bikamenyekana ko bafunzwe uyu rero byarangiye inda yaratwite ivuyemo nk'uko bagenzi be badafunze babyemeza ubu akaba ari kwitabwaho n'abaganga aho mumbwire iyo nama kuri ijwi rya Amerika gufunga umuntu mpaka avuye mwinda kugira ngo bitazamenyekana uruvu ibyo bintu ukuntu biteye ubwoba koko nabo ni abakozi ba leta ngamu abase nabo ni imbera kuri njye ndababwira nti iyo ahantu nimutarwa abantu nibataharanira ukuri ariko mwatugiye mwaje tugaharanira ukuri mube imbera kuri dufatanye guharanira ukuri kuko ukuri niko kuzatubatura abanyarwandakazi icyo kintu muracyumva biteye ubwoba ntago ibingibi ntago navuga ko ari ibintu bidasanzwe ibingibi koko nuko akenshi burya mbabwire ngo akarengane gatangira gute gusa ariko reka turebe icyo bano bagabo bari kubivugaho kubyerekeranye n'ibyo ngibyo verisiyo yabo nshya uyu munsi ibyo byose ntago bari kuvuga ntago bavuga ku rwego rwa leta rwaza urabona ko aya makuru ariko akuntu nyine abantu bamenya amakuru cyangwa se abarerema zigenda zitanga amakuru ziri gutabariza ibi bikenshi barabihakana kera bajyaga bavuga ngo bajya ariko najya ngo abanyururu barya amagi banywa amata barya imboga kagira ariko mana yanjye ngira ngo rero ibyo ngibyo ni ibivugwa
kandi biri mu makuru turimo tubagezaho. Hano rero urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora, urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa ubwo RCS cyangwa se Rwanda Correction Service rwemeje ko hari abakozi barwo bari gukurikiranwa. Reka turebe icyo bari kubivugaho. RCS rero Rwanda Correction Service yo irabivugaho iki? Mu nda y'ingoma niho igomba kuvugira turabizanga. RCS yavuze ko ku bayobozi bayo bakurikiranwa imyitwarire mibi, ariko ubundi RCS izo nzego ntago zigiraho nta nkiko zibaho. Nugufungwa arabwenge ukamara amezi atandatu ufunze ntaki. Urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora RCS rwemeje ko hari abakozi barwo bari gukurikiranwa bazira imyitwarire mibi. Icyakora ruhakana amakuru avuga ko hari abari bari kwigaragambya bicisha inzara. Kuva umunsi rero w'ejo nibwo hatangiye kuvugwa amakuru yuko hari abakozi ba RCS batangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara, bavuga ko bafungiye ubusa mu gihe kigera ku mezi atandatu. Amakuru yavugaga ko abo bacungagereza bagera ku 135 batangiye uko kwicisha inzara wa 19/2024 aho bafungiye mu ishuri ry'amahugurwa rya RCS riherereye mu karere ka Rwamagana. Umuvugizi wa RCS CP SSP Kubwimana 13 yemeje inyemereye ikinyamakuru igihe inda y'ingoma ko hari abakozi bayo bari gukurikiranwa bitewe n'amakosa bakoze mu kazi, agaragaza ko ari ibintu bisanzwe ko bihabaho, kimwe muri gahunda y'urwo rwego yo gukemura abaguye, yo gukebura abaguye mu makosa igihe cyagenwe cyarangira bagasubizwa mu kazi. CSP Kubwimana yavuze ko aba bacungagereza badafungiye mu igororero rya Rwamagana nk'uko ba hari abagiye babitangaza batyo, ahubwo ko bari mu ishuri ry'amahugurwa i Rwamagana. Ati rero ku ishuri ry'amahugurwa rero niho haba n'ishami rishinzwe imyitwarire, aha RCS ihashyira abakoze amakosa ikabigisha, byaba ngombwa bakanahanwa. Ese kwigisha ni kuvuga ngo bakoze amakosa bakagira kuki sa hari abafungwa? Amakosa barigisha. Ubu rero abahari bariyo mu buryo bwemewe n'amategeko atugenga, cyane ko turi n'urwego rwihariye. Kuba rero hari abantu bakomeza bakoze amakosa bari gukurikiranwa, sinumva ko ari ikintu cyagakwiye guhuruza inzego. Noneza gukibanga kwita banga kubahura n'itangazamakuru, hano niho nibaza. Dukurikije ya nkuru twumvise ku ijwi rya Amerika kugeza ubwo hari abakuramwe. Kubijyanye no kwicisha inzara kwabo bakoze, uyu muvugizi yavuze ko ibyo nta bihari ndetse ari amakuru adafite aho ashingiye, na cyane ko ari gutangwa n'abataribwa n'icyo kibazo. None se babakura he? Ati rero nibaza impamvu batanga amakuru ari abatari mu bari guhanwa, ahubwo byakabaye kuri ba nyiruru y'uguhanwa ubwabo. Niba rero mwabonye inkuru yanditswe hari aho bigaragaza ko mu byo bari kubazwa birimo no kugirana ubucuti bwihariye n'abagororwa ubwabyo ni amakosa. Ni ibisanzwe rero mu kazi, iyo hari ukoze ikosa arabihanirwa. Kuba rero bari gukurikiranwa ntibivuze ko RCS iri guhonyora uburenganzira bwabo kugirana ubucuti bwihariye n'abagororwa, nk'uko inkuru yavugaga. Nk'ababashinzwe ntabwo bikwiye kuko bibyara amakosa ndetse byakomeza bikaba byaba n'ibyaha. Umuvugizi wa RCS yavuze ko Abanyarwanda bagomba kumenya ko RCS ari urwego rwihariye, ifite ububasha bwo guhana mu buryo bwihariye ku buryo wakoze amakosa akurikiranwa imyitwarire idahwitse yakoso. Ariko bajye banasobanura kugirana ubucuti bwihariye. Ntekereza ko nigeze kubyumva ngo mugororwa akabwira nk'umunyururu ati wampamagariye umuryango ukawumbwira ibi n'ibi, kuko hari igihe umunyugororwa ashobora kuba adafite ya mafaranga kujya kuri telefoni yabo kuba yabwira ibyo byo nanabihasaza biranasanzwe rwose. Ubusavuga ngo abantu bagirana ubucuti bwihariye ko bajyana ku makipe bakirwa hanze bari guhinga baba bari kumwe nabo, nese wagize ngo kuyobora umuntu no kumuyoboza agatuza cyangwa kumwereka umuyobora mu buryo bwa kinyamaswa? Hoya, ese ubwo bucuti bwihariye bwabyaye iki? Murege uti wenda niba hari ubucuti bwihariye umugororwa w'umugabo nako umugabo afitanye n'abakobwa bafunze, akaba wenda batera inda, wenda ibyo ngibyo ntibyemewe, kuko no gutera inda umukozi wawe n'ibiki byose ibyo ngibyo wenda nabyo ntibyemewe, ari kurebwa ubucuti bwihariye bugamije iki? Hari watorotse, umurega icyaha cyo gutorokesha.
nabo ngo bafite ubucuti. None se ubundi mwarimu cyangwa bavuga ko urwego rushinzwe igororwa, igorora imfungwa n'abagororwa, kugororwa ngo ni ukwigisha ngo barigisha. None se uzigisha umuntu wanga mudafitanye ubucuti, utamwereka umutima wa kimuntu urukundo? Kuki banga ko banga ko abantu bagirana urukundo bakundana? Ntabwo umucungagereza abasha ko agera imbere y'umunyuru ahuma kubitagira gute? Ugomba kumwereka yuko nawe ufite umutima mwiza, kugira ngo nawe niba ari kugororwa avuga tuzi ko abantu burya tugorora bafite n'umutima mwiza kudukunda. Se pero kubw'Imana yavuze ko uko gukurikirana abagaragayeho amakosa gutandukanye na bimwe bisanzwe byo gukurikiranwa n'inkiko, kuko nubwo aba ari aho ngaho aba akibarwa mu kazi anahimbwa. Yemeza ko rero ari ibintu bisanzwe ndetse nta mategeko byishe iki bintu nk'ibyo ngibyo tari ubwa mbere bibaye. Yongeyeho kwibutsa ko iyo bibaye ngombwa ko uwo mukozi adasubizwa mu kazi kubw'amakosa yandi yafashe indi ntera ajyanwa mu nkiko gusa, yongeraho ati mu by'ukuri twebwe icyo tuba tugamije ni uko umuntu yitekereza agahindura imyitwarire. Reka tuzamenye icyo gicyo bagira, reka twikomereze turebe hano yahane wacu mu Rwanda naho nyirizina nyuma yiyogereza turi kuvuga muri kumukarasera ati ngese ati na karasera yavuga ati ngiye nahinduye emiriye narumune maze imyaka 30 mfunze. Reka tugaruke rero no kuri aya makuru ya hano noneho tuve mu magereza tugaruke hano mu Rwanda noneho nyirizina nyuma ya gereza nini yanogereza ntoya ngo aryo hasuye murumva ngane muri byumve bamwe twirwa duhanganye tubaye duhere ku ibingibi. Turaza kumenya uko ari ibingibi koko. Niba duvuga tuti u Rwanda ikibazo cy'umutekano ni gike, abazungu batira hari abazungu bagenda bavuga ati mu Rwanda umutekano ni sawa sawa, n'intore zidusimbukana zitemwirwamo muvuga ngo nta mutekano hari kandi n'amahanga arayoshima twebwe nta kibazo. None reka tubanze twumve izi video neza z'aba bantu live, ubundi turagenda twisobanukira. Hano turakora ikiganiro muri hangana tubane natwe namwe muri iki kiganiro. Aha ni Kigali, ntabwo ari muri Congo, si mu Burundi, si muri Al-Shabaab iriya muri za Somalia cyangwa muri Nigeria ahora ibibazo. Kugeza nubwo basigaye bafata abagore ku ngufu, abagore nabo nibuze kubumva no bavuga bati baraza baza kukwambura bakanagufata ku ngufu bakagusambanya babyivugira. Ni Kigali, hano Kigali tubyumve. Sanga yambaye ubusa nyine tubamwishe, ubu mudari bagabigaga nkaho nyine yishwe mu bigaraga, kuko nta mutwe afite, usa umuntu udafite umutwe urumva nyine yabatishwe. Tugiye gutangirira hepfo nyine nimbwo twabonye umurambo w'umubyeyi wari uryamye, yari aryamye agaramye, bamushyize hafi y'umugezi wa Nyabugogo, hari batekerezaga ko imvura nigwa iri bumukukumure igahita imuta mu mazi. Hano Kiruhura kuko bimeze muri iyi minsi ntabwo umutekano umeze neza. Bagatsataje gusangwamo umurambo w'umwana yapfuye, abaturage bamwe bavuga ko yaba yatwawe n'amazi cyangwa se akaba yahuye n'abagizi banabi bakamwica bakamujugunya muri aya mazi. Ko kubandoka yavuga amakuru yuko ashaka ku mwana ari uriya mubyeyi bitewe ko bamugore we namucara mu bigore, ubona uko abajura ashaka gusa mwana basa mujugunya mu mazi muri ya mvura, ariko yenda byabaye amazi akamuganisha hano nyine kugira ngo umwana ashaka kwagendana nyina yenda nawe amenya. Aha hantu ni habi, haba ibisambo nyine bakategera abantu ngiye mu buvugizi bwanjye guhera ku kiro cy'abasirikare ujyana hano gutya, njye mba numva bahashyira abanyerondo bazajya barindira umutekano. Umuntu yakeka ko ari amazi, ariko amazi ntabwo yagukuraho umutwe, wasanga ntihagize aho nawe bamwishe bakamujugunya hariya, kuko amazi ntabwo yagukuraho umutwe cyangwa gukuraho imyenda. N'amabuye ari amabuye yagugize hano ari bayanyuze, amabuye yamushaga kandi nta gikomere afite ahandi mu kundi mubiri hose mu gatuza. Mushiki wanjye bita Olive avuka Inyarubaga, muranyumva neza? Ni ukuvuga ngo abo ababikozeho simbazi, ariko we bamuteze yikoreramo hano Nyabugogo, bamuteze none hari mu masaha y'isaa 10 za mu gitondo bamutegeye mu migano hano hirya ku cyaremo, muri biriya migano irimo hagati iva hakurya yambuka hakuno, bamuteze noneho bagiye kumukubita icyuma mu gatuza. Oliva arangiza ati gakana nabo ariko bakubita gutyo, kugeza nino sari kwa muganga turimo turamuvuza. Urugomo rukabije, nta nubwo ari urugomo rworoshe, ahubwo ikintu cyihutirwa najyaga mbona abayobozi bano abashinzwe umutekano baza polisi n'abasirikare
bakazumurwe hano kuri yanza hangaha ku mumigano kuko batumire nabi kuvuga ngo ugiye mu kazi wenda saa cyenda wajye kubona ukabona umuntu ageze gute baraguteze bageze mu nzira turarwana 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 ikintu bantwaye bantwaye igitenge cya rondano nari nkenyeye nanjye mbambura inkweto urumva ko hagati aho ngaho ugiye nabashije kwirwanaho turarwana turarwana amahirwe nta n'umwana nari nkwetse kukwenza kuba mufite aba yarapfuye twarwanaga bashaka kumfata ku ngufu bantwaye amafaranga ibihumbi birindwi n'igitenge cya rondano byabaye nka sangahe yego hari isaha ya saa mbiri tuyurwa agashinyaguro nyine umwana muheruka ridashira none se twarenzaho iki ahubwo mwebwe mutuvugire byibura umutekano wiyongere ni ukuri kuko turabangamiwe cyane turabangamiwe ni ukuri usigaye ubona nk'abantu nka batatu ukagira ngo umujyanye nko hirya iriya kandi ari ibisambo bakabanza bakakurongora bakabona bagahita bakwica ibintu byose babijyanye wari ufite ngo rero iki barahari rwose hirya iriya iyo babuze icyo bagutwara bagutwara umwenda wawe bagutwara umwenda wawe bakabanza barakurongora barangiza bagahita bayijyana bagasiga bambaye ubusa bavuye mubwire polisi yuzuye iriya gatare yose yari misambo ndarabona ku isi icyo kitarenda polisi yarinda abantu b'umutekano barahari ariko ntabwo bajya bagenda mu mihanda bo bajya kwicara mu matara ejo njye navuye nyamirambo ndimo ndazamuka ku iriya mvura yahise hari ngo saa tanu za nijoro ndamanuka gutya hanyuma manukire hariya kurya nyuma ndimo ndamanuka noneho Belvedere ndakatariya ku mashuri yamahe ku mashuri iriya nzu ya mayetaje y'amashuri imbere gatoya hafi ya fati mayoroji fati handiredi mayoroji ndetse n'uhura n'ibisambo bibiri nuko gusa njye navukira hanze nanjye wenda ndi gisambo umugongo maze mfata amaruye dayirekiti mo mushakike nagende bumoso bakaza nagende iburyo bakaza ndetse mfata amabuye abiri ku izina ry'imana kubera mu mabuye mu miryango mu mabati ibiti byose abantu baraza biribuka urumva ko nari umutekano wari uhari nani nyiragutabara nabonye abashinzwe umutekano ntabwo nababonye nani polisi nani abasirikare ubwo se turebye abaturage tuzabigenze bite afata ingamba polisi ayiponge izaza y'izahanga muri ibi bishanga kuko igihugu cyacu gifite ibishanga kandi natwe dufite inda tugomba guhiga hari umuntu w'umukene agahiga bikagira saa sita za nijoro agataha ntabwo yafata kiriya gihumbi cye cyangwa ibihumbi bibiri yabonye ngo afate moto cyangwa afate igare cyangwa afate imodoka agomba gutaha n'amaguru noneho yagera hariya agasanga ibisambo byamutegera hari iyo wariye bikagutegera hari ubwo se watabarwa nande cyangwa umwe agisenye iwacu ni inengo buri rwose baragabanutse rero hari ikibazo cy'umutekano hari aho hirya gutya abaherutse ntabwo ari umuntu yumva ntabwo ari uwa mbere ibintu by'umutekano rwose sinzi ukuntu byakemuka icya mbere irondo nimba ari bike basi babyongera ariko abaturage bagira amahoro ntabwo bakunzi bacu bakunzi b'urubuga bacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongeye kubasuhuzaho muri hose hirya no hino mu Rwanda mukomere cyane no hirya no hino ku isi mwese tubahaye ikaze mu biganiro byacu kandi turabakunda cyane haraciye iminsi tutari kugaragara hano kenshi ariko ntago ari nta bindi bidasanzwe kandi abagiye batubaza bati byagenze bite mwese bihita bigaragara koko mba mutuzirikana kandi mba mudutekereza natwe rero tuba tubatekereza imirimo iba yabaye myinshi tuba turi muri purani nyinshi cyane kandi nibyo koko uburyo uharanira impinduka akenshi uba ugomba gukora ibintu byinshi kugira ngo urebe ko hagira icyo ugeraho nuko rero turi hano mu Rwanda turaganira ku bintu bigiye binyuranye ndetse turi buze kujya no muri Congo naho bihagaze bite ndetse n'ibindi biganiro binyuranye turagenda tubagezaho hano turahera ku kintu cy'umutekano hano Kigali nicyo tugiye guheraho abantu benshi iyo tuvuze ku kintu cy'umutekano intore ziradusimbukana kuburirwa irengero kwicwa urabona impfu z'abantu usanga imirambo arabyugeza turaza kubigarukaho ko ibi ngibi ngira ngo mwagiye mubibona mu tupubulisite dutoye imbere ni hano i Kigali byaba indi iyo tuvuze ku kibazo cy'umutekano intore zirasimbuka ziti
mwizerwa irwa duserereza ngo nta kibazo cy'umutekano kiri mu Rwanda rikano umutekano ni wose murawufite nyine mutawugira se mutawugira ese kubera iki mufite umutekano abandi batawufite kubera iki abandi bataka umutekano ku kibazo cy'umutekano mwebwe mugaserereza abamagana cyangwa se abavuga bati mu Rwanda hari ikibazo amahanga araza ati nyine abazungu yo baje nta umuzungu aramburwa igikapu cye ukagira ngo kimwe uzare amafaranga arabura udutoragwa ngo amafaranga ngo y'umuntu ngo ariko abanyarwanda benshi ari abamburwa mu kwamburwa ari umuntu wagutekeye imitwe akayatwara abanyamahanga nta waya mutekera umutwe umunyamahanga rwose ibyo ngibyo rwose reka nta waza ngo mwambure niyo mpamvu bagenda babyina umutekano kubera ko waba wanyuze hose nta wateye nibuye ariko abanyarwanda mu by'ukuri bahangayika umunsi ku munsi hasi si Kigali mwumvise hano bavuga ko mu gishanga cya Kiruhura hasanzwe umurambo w'umugore ariko bakavuga ko wari utaramenyekana imyirondoro ye ariko ngo bakavuga ngo bikeka ko yishwe n'abagizi ba nabi dore ko banasize banamwambitse ubusa buri urumva umugore ibi ngibi ntuzumva inteko ishinga amategeko yo mu Rwanda igizwe n'abadamu ese ubu ntibarengeje 50% ubu bari gusaba inteko nabonye nabonye ari umwe FPR yikundiye mu ishyaka ryacu tugitangira niba rero amwoherejemo nk'ikitso tigenda ujya hariya kugira ngo kera tuzagiraho tuvuge ko ari wowe ishyaka ari kuvuga ngo ari kurengera ibisambo cyangwa se abantu biba ngo ntakuntu ngo se ngo ntakuntu ngo abo bantu biba ngo mwabaha ngo mwajye mubahakaza ahubwo ngo abo bantu biba ngo mwajye mubahakaza nk'abantu ngo bibana mu ikoranabuhanga ngo babajura kabuhariwe umuntu wiba burya hari umuntu wiba mu bisambo hari abantu biba kubera ingeso hari n'abantu biba kubera nko muri leta rimwe abantu benshi b'ibisambo ubwo abo ngabo bakakombye kuvamo ubwo bakanafungwa kandi ngira ngo mujya mukunda kubyumva abibye cyangwa se abakoresheje umutungo wa leta nabi burya no kugukoresha nabi ngiye mbyita kuko nta muntu uzi ubwenge kugize badakoresha ibyabo nabi kuki tutumva iwabo mu ngo byacitse ariko ugasanga byagera mu bya leta bikaba ibibazo hari byinshi tugenda tubona kudindiza ibikorwa n'ibindi bibazo biri muri sorute nk'iyo ngiyo twivugiraga ibyo ngibyo rero reka twikomereza tumutekano ni wose ariko nk'uyu mudamu waciwe igihanga nako basanze yambitswe ubusa hani Kigali ubusa buri abaturage bumiwe bati igihugu cy'umutekano murebe ibintu biri kuberamo ntago uzasanga ibibazo biba ku nteko biba mu Rwanda iyo nteko igizwe ahenshi n'abategarugori cyangwa se abagore nta gihe na kimwe urumva inavugira bariya badamu birirwa bambika ubusa bakubitwa bakandagiwe ku gakanu ngo nabazunguzaye bajyanwa kwa Kabuga bajya kubayo ibyo ngibyo ntaho uzabibona sinzi niba icyo kibazo inteko yari yakitekerezaho kandi igizwe n'abagore munazi uzagenda ujye mu ma ofisi menshi cyane kiziri mu ma banke uzasanga uzakirwa kenshi uzasanga ari abategarugori ariko hari abagore benshi cyane bahangayitse bari mu bibazo bigiye binyuranye hano mu Rwanda batajya bavugwa bibagiranye niba ari ukubera ari abakene niba ari ukubera ari iki ariko icyatuzinduye hano twavuga hano ni kuri iki kibazo cy'umutekano kuri uyu muntu si uwo mudamu gusa hano Kiruhura byabayeho hano Kigali utabyumva ukagira ngo ni uwo mudamu wenyine gusa oya reka tubageze hano mu murenge wa Gasyata ku nkombe z'umugezi wa Nyabarongo hasanzwe umurambo w'umwana bikekwa ko yishwe umwana bikekwa ko yishwe mu gihugu gifite umutekano hano baba bavuga ngo bikekwa impamvu hano baba banditse ngo bikekwa ko yishwe nuko baba bashyira mu nteganyo bati birashoboka nkuko bidashoboka wenda tuzabimenya ariko kw'abo bantu bakunda gusanganwa bishwe nta uramenya nta suivi nta turumva ngo urukiko rwarakurikiranye cyangwa se byarakurikiranwe bigenda gutya dukunda kumva ngo abantu mirambo ngira ngo hari gihe rimwe twigeze gushyira gukora inkuru hano dushyireho inkuru yo ku hariya ni kuri Jari
kuri mo Kigali abaturage bavuga bati umuntu yishwe akenewe abantu bashinzwe umutekano benshi hano kugira ngo abantu bo kujya birwa bitwa mu buryo bumeze gutya na gutya ati ibingibi birababaje ati ibyo narabivuze ntanga n'ingero hari amaca nabiri hari umugabo umwe ngo ni mwene ndera mwene ise yari colonel kera mu ngabo za XFR wo bitaga niba ari colonel ruhashya icyo gihe baranyibasiye we nundi hano ngo niba arinde hano mbona wigize intore cyane ni ushaka ko abantu babambwa ngo nerwa mva mu Rwanda nta mutekano ngo dere ngo vuga ngo byacitse kubera ko mwebwe mu ufite ahubwo wibaza impamvu abandi bawubura mwebwe mu ufite nicyo kintu ahubwo uzajya wibaza niba ufite umutekano abandi bawubuze bishatse kuvuga ko ahubwo wasanga ari nawe uhungabanya kuko ari ibyo nawe waba uri gutaka uti mfite ikibazo cy'umutekano ariko tubyihorere baravuga ngo abazimu bataracira munsi y'urugo kabiri agira ngo yarurushije abandi guterekera ubuye umubye uriya mudamu bavuga ngo ntaramenyekane basanze yambaye ubusa buri bamutsinze i Kigali uriya mu mwana bishe nawe mu gasyata akamuzaga ku ngombe za Nyabarongo urumva ibyo byose ni inkuru z'ikibazo cy'umutekano ariko mu Rwanda urwanda n'urwa mbere ku mutekano urumva ibyo ati n'urwa mbere ku mutekano bimeze neza gutya hano rero tujuru masada tu aho bita mu Ruhango umuturage yaraye atewe n'abagizi ba nabi bitwaje intwaro gakondo baramutema naho bita mu Ruhango iyi ni inkuru ya BTN niyo ku itariki 23 yuko mu Ruhango naho hatewe abagizi ba nabi batemaguru wumva nagira nganga mbere ko ntago ikibazo kiri muri Kigali gusa ikibazo ahubwo kiri mu Rwanda ahantu hose henshi mu duce tugiye tunyuranye ibibazo byagombye gukemuka mu Rwanda uyu munsi umusore yapfiriye mu Kivu ariko wenda uyu nguyu wayiyogeraga cyangwa se yageraga gute nta wamenya okay ibyo rongo ni byo twari turi kuvuga kigendanye n'ikibazo cy'umutekano hano mukeya iyo tuvuga ngo umutekano ni muke mu Rwanda mwarangiza muti nkizerwa arakabya azavuga ati ikibazo ngo umutwanda hari umutekano mukeya ubazo umutekano muke rwose nuko rero biba bibabaje ariko abawufite bazatugendaho bazatwiruka nko nitubivuga batwamagane ngo tuvuga ko mu Rwanda hari umutekano muke kandi uhari batwamagane uko bashoboye kose ariko impamvu mutwamagana namwe murayumva nuko mwebwe muwufite ahubwo twibaza impamvu muwufite abana oka twikomereze hano hari amakuru yo kuvuga yuko ngo Perezida Kagame ngo yaganiriye na Emmanuel Macron w'Ubufaransa ku mutekano muke ukomeje kugaragara muri Congo iki kiganiro cyabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri kuri telefone bageze kuki ni inkuru nayo iri kuvugwa hano yuko Macron yinjiye muri iki kibazo yaganiriyeho niba ari kuganira kubera icyo aganira na Kagame ku kibazo cy'umutekano muke muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nabyo nibyibazwaho cyangwa se ntiwamenya kuko itwibuka yuko iki kibazo cyo muri Congo tujuru kibugo nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibihugu byose by'Iburayi tujuru bigaruka bibwira u Rwanda ruti mukuri ingabo zanyu hariya kugira ngo amahoro abugende aboneka ariko u Rwanda ruti ni Kigali rekana kuvuga u Rwanda muri rusange cyangwa se ubutegetsi kuko ntabwo umunyarwanda wari wese ari implique muri biriya hari abaturage ibyo ngibyo baba byumva gutyo batanabizi ngiye njya mvuga nti Kigali yirabihakana simvuga nk'aho yirabihakana ati ntiriba ariko nta wamenye impamvu bahora baganira muri ibi ngibi ni mu gihe rero ni makoro yafashe icyo cyemezo cyo kuganira na Kagame kuri ibyo ngibyo ni mu gihe bari Congo bavuga yuko Repubulika ya Demokarasi ya Congo aricyo gihugu cyongereye ingengo y'imari ya gisirikare kurusha ibindi byose mu mwaka 2023 ibyo rero kandi bagakomeza bavuga ko hano muri Congo nanone ngo mu musirikare wa FARDC yari yishwe n'abaturage nyuma yo kwicumwe agakomeretsa 5 ni tujuru n'ibiri hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ibibazo nyine ntago bijya bibura kame ibibazo biba biriho ku bwinshi ahantu henshi hagiye hanyuranye ariko ibibazo ntago biba ari byiza kugira ngo bihoreho hano rero kuri iki cyo muri Congo kugura cyangwa se intwaro nyinshi mu mwaka 2023 aba nyine Congo iri mu ntambara iri kurwana
ariko tujya dukunda kuvuga ngiye burya ikintu cya mbere nshyira imbere ya byose amahoro nshyira imbere ya byose amahoro guharanira amahoro umuntu ni nkundi umuntu afite uburenganzira bwo kubaho no kwidagadura ibi byose abanyafurika birirwa bapfa cyangwa se twirirwa dupfa ibi ntibyagakwiye nk'abanyafurika Afurika buriya yagombye kuba umwe imwe bigabane ariko byari byaje Kongo niba yari yaje muri EAC condition d'existence muri EAC ahanini ni ukugenda nko kugenda mu gihugu cyawe iranga muntu Burundi iranga muntu Kongo iranga muntu Kenya iranga muntu Tanzania iranga muntu urumva ko ari circulation aho kuvuga ngo rate harabi ntambara iyo ngiyo ya mbona bitari atari ibintu byakagombye kujya imbere harabavuga nge ntago navuga mushyigikiye ngo intambara ngo yuko ngo abantu bari kurwana kuko nange ni niyaba mu gihugu niba utashyigikira ku gihugu cyacu kibe mu intambara nta no gushobora kugomba guhyigikira yuko ikindi gihugu kiba mu intambara ubuze ko kitwiyemeje politike y'amahoro kuki twayiyemeje nubwo tudafite iyo ntambara z'abayikora bafite ibiki birenze iby'abandi barenze ibyo ubuse sa amaboko biri kuri abiri cyangwa se iki kubera iki kubera ko twebwe turi abanyamahoro dushaka ko ibintu bikemuka nta maraso amenetse ariko ntiyabura baza kutujomba ibikwasi wagize ngo iki gihugu muzagifata ngo igihugu cyafashwe n'imbunda ntabwo kizafatwa n'umurongo mutegereza ari n'igihe n'uyu muntu ari n'igihe dushobora guceceka rero ugashiduka cyane ubyo wibwira ngo uzava ku butegetsi ari uko bibarashe nta n'urundi uravuze ntabwo icyo dukeneye cyangwa se icyo dushyigikiye umunsi ari uko hameneka amaraso kugira ngo ubutegetsi bujye mu maboko y'abaturage icyo dukeneye ni uko ibintu bigenda neza kugira ngo amahoro aganze mu gihugu cyacu kandi ibintu bizagenda neza kugira ngo si inzozi tazumva nk'inzozi nka za zindi ariko ni inzozi nka za zindi za Martin Luther King yavuze ati I have a dream mfite inzozi ndabibona mu maso yanjye yuko abirabura nanjye mbibona neza mu Rwanda mu maso yanjye yuko abanyarwanda tuzageraho bikagenda neza iryo terambere muri muvuga muti twageze ku iterambere development ikintu cya mbere mw'iryo terambere gikenewe cyane ni ukwihaza kw'abaturage ntihabeho inzara ntihabeho kurengana n'ibindi buryo umuturage iyo yariye bavuga ko umutekano wa mbere kugeza bava mu isaso ya mbere bamunda nuko mu imburyi iyo uhaze burya waryama aho ubonye hose ariko iyo ushonje ushobora no kuryama mu bitanda bigutembereza ariko amarariya ari kwikeka ujya buryo umubiri w'inyuma ubuse uca mu ishyamba ry'inzitane cyangwa se mu mahwa umubiri w'inyuma nta kibazo ariko imbere niho hubaka n'inyuma ntabwo abantu babayeho ku isi bwa mbere babayeho baba mu maetaje cyangwa se iki ahubwo icyagomye ayo maetaje yubakwa n'abantu ariko abantu bubaka ibyo ngibyo nabo bariyubatse twikomereza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga ko RDC nicyo gihugu cyongereye ingengo y'imari ya gisirikare kurusha ibindi byose mu mwaka w'2023 baravuga rero ko ikigo cy'ubushakashatsi mpuzamahanga cy'amahoro cya Stockholm cyangwa CIPRI cyavuguruye raporo ku ngengo y'imari yagiye ku gisirikare ku isi mu mwaka w'2023 aho abakoresha amafaranga menshi nka Amerika, Ubushinwa n'Uburusiya byakomeje kongera ingengo y'imari ya gisirikare amafaranga rero yakoreshejwe ku gisirikare kandi ariyongera muri Afurika y'Uburasirazuba bwo hagati y'Uburayi, Aziya, Oceania na Amerika y'Amajyaruguru n'Amajyepfo ni ku nshuro ya mbere kuva mu mwaka w'2029 amafaranga akoreshwa buri mwaka yiyongera mu turere twose dusuzumwa na CIPRI icyarimwe ni ingengo y'imari yiyongera 105% na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagaragaje nk'igihugu gifite ubwiyongere bukabije bw'amafaranga yakoreshejwe mu gisirikare mu mwaka w'2023 abashakashatsi rero bavuze ko ubu kwiyongera ukabije kwatewe n'amakimbirane amaze igihe hagati ya guverinoma n'imitwe yitwaje intwaro itari ya leta nka M23 ubwo rero ko yongereye iyo bita rero inisiyori yanga niba ari igisiyane ndabona ari umushinwa hari umushakashatsi muri gahunda za cyo kigo
kwikoreshwa ry'amafaranga mu bikorwa bya gisirikare no gukora intwaro yabwiye bita Deutsche Welle ati igitangaje nuko kwiyongera ari kwinshi ku isi yose cyane cyane muri Amerika y'Epfo na Afurika. Liang yavuze ko guverinoma ya Mexico na El Salvador zikoresha igisirikare mu bikorwa by'imbere nko kurwanya ibyaha byateguwe ndetse n'ibikorwa by'udutsiko tw'abagizi ba nabi. Yongeraho ko Equateur na Brazil nabyo bigaragaza impungenge nk'izi. Liang yagize ati ubwiyongere ubwo ari bwo bwose ubwiyongere ubwabwo ntibutangaje cyane ariko n'urugero n'ubunini bw'ubwiyongere uko bimeze ku isi niba makimbirane n'umwuka mube biriho bikomeje birashoboka ko tuzabona gukomeza kwiyongera mu myaka iri imbere. Nyine urabona ko hariho urugomo rukabije hariho urwego rukabije nyine hariho ikigero gikabije cyo kwiyongera amakimbirane hari Isiraheli na ntuza na za Palestina za urabona za Ukraine muri Congo bigeze muri Afrika ejo bundi ushobora kusanga bibaye n'intambara icyo gihe cyo mabwira ngo ababyungukiramo ba mbere urumva nabo ngabo bacuruza iki bacuruza intwaro nabo ngabo bacuruza intwaro kubera ko nabo bagomba gukerekana nabo bashobora gukereza izo konfuri kwa ibyo nkunda kuvuga nuza hari ubwo Kongo icuruza intwaro cyangwa muri Afurika bacuruza intwaro abacuruza intwaro si bakeya ibihugu byinshi ugasanga nkaho byatejeje imbere abaturage byababyo ahubwo ugasanga byibereye mu gutezanya umutekano muke kandi abaturage bari kwicwa n'inzara bamerewe nabi. Ibyo rero ni ibibazo burya njya nkunda kuvuga nti abantu bagira ibibazo bidakwiye gukorwa bidakwiye gufata iya mbere ahubwo abantu bagakwiriye gufata iya mbere bashakirana umutekano nyawo usesuye bagirana ubuhahirane nyabwo. Habonetse umurambo rero w'umugore waciwe umutwe umurenge wa Shyorongi hari abaturage batishoboye bavuga ko bakomeje kugwirwaho ingaruka nuko batari ku rutonde rwabo leta yishyura mitiweli none ngo bamaze imyaka ibiri barwara barembera mu ngo nkinirwa na malaria none uyu minsi yariyongereye cyane. Hano rero hari inkuru ivuga ngo hafi y'umugezi wa Nyabarongo mu baturage basanze umurambo w'umugore wishwe aciwe umutwe n'abagizi ba nabi batahise bamenyekana. Aho ngaho nayo ni indi nkuru ahandi naho wumve ko basanze anambuye habonetse umurambo w'umugore waciwe umutwe n'abatahise ngo bamenyekana. Hari abaturage bavuga ko rwiyemezamirimo yabambuye amasambu yabo. Hano rero ngira ngo ibi ni ibibazo bya barwiyemezamirimo. Bo reka tucaguranye ku iyo ngiyo nyine kigamije ukajya tubagezaho biri kuvugwa mu Rwanda ariko burya umuntu amaze iminsi ibiri ngahe ntabwo byari bikunze kubaho. Ubu hari ibyo tuba turimo mu iyi minsi ariko nabyo bitoroshye ariko tubabwiye tuti mu byo tuba dukora tuba tunanabakeneye namwe n'inkunga yanyu kugira ngo dukomeze twunganirane kandi twungurane ibitekerezo. Mukomere rero kandi mukomeze mugire impagarike n'ubugingo. Ni Mwizerwa Silva, Perezida PSB kuri Kigali mu Rwanda. Kigali ho nagaruka. Mugire ibihe byiza. Ciao.